dosiye ya mbere ikipe ya Rayon Sport uyu munsi wa none ifite inama igomba gufata icyemezo cyo kurekura cyangwa kugumana umutoza Wade biraza kuzuzwa uyu munsi hari inama ku cyicaro cya Rayon Sport hari ya Zinia cyara nimutse mutazajya ngo ntikimutse murera uwe yagiye gukora igicucuro Zinia nuko ngo hari inama nyuma y'izi match ebyiri match ya Rayon Sport match ya Rayon Sport yatsindwaga n'ikipe ya AS Kigali na match Rayon Sport yanganyaga n'ikipe ya Kiyovu ubundi ngo kugeza hariya muri ko twari twababwiye ko Rayon bari convinced ko batari muhindura imbere y'izo match ebyiri ko baravuga ati nazi tsinda niyo aperi yatsindi zayo izabiturusha rimwe icyo gihe Rayon baravuga ati kuruse mu buryo bweruye ariko nyuma yo gukora ikosa agatsindwa akajya matanda agahita yongera kanganya baravuze bati oya ibintu tubitekerezaho kabiri hari proposal bigira ubundi ngo ziri kumeza iya mbere ariko babanje bakareka Lorenzo agakoresha amatora wadahagume Wade hari proposal ebyiri uruhande rumwe ruravuga ruti Wade sumuswa n'umutoza mwiza ahubwo tumushakira umutoza mukuru wadahagume yungirize ahagume umutoza wungirije ntitumusezerere ngo tutange amafaranga yo kumuherekeza wenda umutoza mushya ngo tumubwire ngo zana staff yawe oya tumubwire umutoza mukuru dushaka tuti coach dufite abatoza bungirije abahanga muri sekiteri zose turabona umutoza mukuru dufite umutoza w'abazamu mwiza wa Uganda dufite umutoza wa fitness wa muri South Africa nabonye abakiri baranamukunda cyane kandi na fitness koko ya Rayon Sport urabona ko yayikozeho cyane imeze neza cyane taza muhanga ati dufite umutoza Wade ugirije maze ku warusigara ikipe igihe kinini kandi ukabona ko agenda akora amarotation yingira kamaro hari n'imikino agiye nabatsinda ikomeye kaje mu match ya police ni match akweretse ko Wade ari umutoza mwiza ntaga ari umuswa ubwo rero nicyo bamwe bari baraza proposal yari mwira vuga iti Wade na hagume hazi umutoza mukuru indi iravuga iti Paul yahageze kuri YouTube abantu batore umutoza wa Rayon Sport Mohamed Wade ahagume agumane ikipe cyangwa agende mugende mutore nuko uzajya ukora gusaka hano oh sorry hagati ya ahagume cyangwa agende nuko ukoraho gusa turaza kuvuga uko byagenze yego rero cyangwa kiravuga ngo ahagume ariko ahagume umutoza wungirije bazana umutoza mukuru ikindi kiravuga kiti mufate umutoza Wade nabandi batoza muhamagare Bosco bakabaye mubabwiye ngo tubagiriye icyizere mufatireyo mukore yo bwabaga tugiye kuba abakinnyi muri phase returu yego barutayizamu mwaburaga tugiye kubavuga abo bakinnyi bagiye kuza muri returu turabafite n'amazina n'amafaranga bazishyurwa noneho iri rigiye kwa Kenya Rugenge dosiye yose ndayita dosiye komeye sase kwari kwihuta batatire utabigenza atire hari minota cyari 35 cyari mike pengo kishije muri zari minota cyari ntabwo nyozwe pe batwongeze 30 umura bati tujye kwa abakinnyi beza mwaburaga no ni musunike amakosa mwakoze muri fazare ntiyonge uruhande rero rumwe ruravuga ruti twazicuza muze mu ruhande rwa gatatu ni mande rwa gatatu nabuzemo no ruvuga ngo abatoza bose bagenda ntaruhari Rayon Sport ntago ishaka kurekura abatoza bose ibitekerezo ni bibiri turayirekera Wade tumuhabakinnye dukutukora ni nama nawe tuganire tumubwire ngo ukore isho bakabyo wagira ngo numugeze cyangwa se we tumukuremo na amini tumuguma nawe umutoza wungirije ariko tumuhereza umutoza mukuru ikintu rero yo iri kuvuga idashaka yego ntishaka kurekura Wade ngo agende keretse wende umutoza mukuru aje akavuga ati njewe ndishakira wende umwungiriza nago bari aba fitness bo ntaga zabakoraho yego nango ni umutoza mukuru wabwira ko bafite Wade bagakorana cyangwa se akaba kadashaka Wade wenda bagasezerera Wade ariko hari n'urundi ruhande ruvuga ruti oya Wade si mubi ahubwo nuko wenda dukina nabi
kubera ko ari abakinnyi bamwe na bamwe tudafite mu myanya bigaragara ko batari beza kuko rahe iravuga ngo si ikibazo cyo gutsindwa cyakunganya match ibyo bibona none ntabwo twari gukina sezo zose tudatsinzwe ariko ikibazo ni turi gukina gute nabi none abandi bakavuga batari kugukina nabi si coach no kubwa Zerfan mukuru twakinye nabi gukina nabi ni cyose cy'abakinnyi bamwe dufite batari ku rwego rwiza mu myanya runaka kwizigira wandashije cyangwa Lorenzo ahubwo umukambaza ngo rero ibyo bibazo by'abakinnyi ni bande umva rero barabakura he haravugwa abandi none se nkuranze abantu baravuga ko ikipe ya Rayon Sports idatanga umusaruro uhagije kubera ko n'uburyo bw'imikinire butasa neza ariko abenshi bagatunga urutoki ko hari abakinnyi bari muri Rayon Sports bari kuri liste banayujuje ariko batari kuri wowe ukinira ikipe nka Rayon Sports. Rayon Sports ifite imyanya ingahe yo kongeramo abakinnyi ese abakinnyi bazongerwamo bararambagijwe ese hari abahari bakwiriye kurekurwa tujye muri Rayon Sports n'abakinnyi bakwiriye kuba bakinnyi. Rayon ikibazo cya mbere ifite imyanya itatu yo kongeramo abakinnyi ifite abakinnyi 27 na kamara arimo bari 26 kamaraje ari 27 uriya kamara basinyishije uyu Arsenal kamara yaje ari 27 bango afite umwanya 28 29 na 30 ni imyanya itatu basigaranye kandi Logineye umwanya wa mbere nubwo basinyishije kamara ariko baravuga bati dukeneye rutahizamu nimero 9 typical number 9 Lorenzo iyi nkuru uri inshuti yanjye nakabaye ntayivuga kuko ndabizira gushengura umutima ariko wihangane umunyarwanda yaravuze ngo oh my god tegura umutima wawe Lorenzo tegura umutima wawe witegure kumva ibintu bitaku byogeye ariko umunyarwanda yaravuze ngo ukurusha iki in the name of asiga jamezi 18 my god for be ni umwaka umwe n'igice mu ikipe ya Musanze football club afite gumunani muri champion yitwa Peter what Agbrevor no Rayon Sports yamaze kuvugana na agent wa Peter Agbrevor yitwa Emi Fire bumvikanye ko reisition release close ya Peter Agbrevor muri Musanze umva uko ivuga baravuze ngo ni miliyoni 10 zonyine niko bakoze kontra na Musanze nuga ngo Emi Fire ni umuhanga cyane uwe na Peter babwiye Musanze bakora amasezerano asinya muri Musanze ngo ni hazi keep igatanga miliyoni 10 nta nubwo hazaba n'ibiganiro muzayakira mutaburanye nitemba muri Musanze munde kurengenda nta yandi mananiza no kuvuga ngo no other discussion nta biganiro ni miliyoni 10 cash umukinnyi agahita asohoka rero yabwiye Emi Fire ngo ayo mafaranga turayashaka tuyishyure oh my Peter, god Agbrevor mushobora kumona yataka muri Rayon Sports muri fase uwo ni umwe dosiye nimero 2 hari abantu hamwe babyumva hari n'abandi batabyemera mpamagara abantu b'inyamirambo inyamirambo mwegere radio ngahore tevere muzitereke hasi ibintu ntaga Agbrevor ajya mu ntega amatwi abantu b'inyamirambo miliyoni 10 ntago bazibura Rayon Sports tabwazibura merano kanshi gari nzamuke 40 ngere hejuru sanze ururani uteza ama miliyoni 5 merutse kuganira n'ubuyobozi bwa Rayon Sports sanze rahendwa pe murabyumva barambwira ati mwabonye Rayon Sports itanga raporo y'uko yagigabanya imyenda Jean Fidèle yasize yasanze kandi arimo aragenda yigabanya izanarangira burundu kuri manda ye muri Rayon Sports baramwe ngo ntitukire ikipe igira ikibazo cya miliyoni kuva ku 10 kugera kuri 20 icyo cyarakemutse wango niba ayo makuru impamvu yashimangiye kugura Peter no kugura igikombe niba Rayon Sports yari bugihe Musanze urumva n'ubundi yari bugihe Musanze yagurishije umuntu bita Fabio muri APR barambwira tuwagurisha yagurisha na APR imbumbe twayibonye umukinnyi yasohotse Musanze amafaranga yageze kuri konti yego
ubu rero na Rayon Sports yambiye ko nta kibazo ifite hagati ya miliyoni 10 na 20 kuri konti zabo baraverisa kuri konti ya Musanze Football Club miliyoni 10 umukinnyi amanuke aza kuri mukunwa yinjira iki dosye y'umwataka nuko Rayon ngiye kwikemura irazana Peter Agbrevor na Kamara na Essenu na Bare ngo ne batamana muri meri cyane uzaje batsindira ibitego ubwo bizaba byaranze Majari wa numero 6 wa Rayon Sports Lorenzo nkuru ndayikurikira ngiye kumwifashisha asimvuga uriya mukinnyi kwanoza yavunitse burya agatsinsino abunitse agatsinsino bari agatsinsino nahantu habi gatinda gukira gatinda gukira karanaryana cyane uzabyumve nawe niwe wagakubita nkahantu nko kune buzumva ikintu karyana baramubwiye bati wabazwe byashaka bigafata igihe ugakira neza Majara avuga ati simbagwa simbagwa none Rayon Sports naye ariko baravuga bati none se nabagwa kwamugana Kamara sezo yose adakinnye ubwo tuzongera kugera kweri uburyo twakwitwara neza bamukore byitwa kine no kuvuga no buryo bagenda baza massage bita kinesitherapie ukamura imyakura kugera gute iyo mugatsinsi rero ibyo ngo ntabwo ari ibintu bikiza neza gatsinsino igice ari cyo cyose ashaka kongera gutoneka arashaka kuzagakina match atatu agatoneka cyangwa enye agatoneka agasiba imwe akagaruka gutyo ntago muri Tour donc abiziko zaba ari 100% nkuko akinye iri ya mikino ibanze icyabaye rero Rayon Sports hari uruhande ruri kuvuga ngo yahawe miliyoni 10 na Kiyovu ayisinyira umwaka umwe amaze gukina amezi hafi 5 yambara nimero 7 ahabwa ariwe eh bari kuvuga bati nimureke tugarure Niyonzima Olivier Sef Kambanaro no no way kuko Majari wa ntabwo yizewe neza niba azatubera mwiza kunugura igikombe ku byo bweruye Niyonzima Olivier Sef nabwo ngo bari kwara 10 million kuziya cyumva kabwira asigaje amezi 6 ntabwo yasaga ntabwo sheneri yasaga ni mu kwezi kwa gatano zarashoje cyane bari bagiye kumi 10 sezo yose abakinnyi igice nimureke tubakubita miliyoni 10 umukinnyi tumwitwarire adukinerere tu ari ukirura Niyonzima Olivier Sef ari mu biganiro biri buganirwe uyu munsi muri Rayon Sports bavuga ngo turaza na Sef na Majari wa ahari ifite ikibazo muri meri yane ikibazo cyane ejo bari mwarabonyeraje akina gatandatu kuri match ya Kiyovu Sport kuri match ya Kiyovu batweretse ko nta mediane na sport kamba na roho kapiteni wa Kiyovu Sport kamba na roho Niyonzima Olivier Sef tumaze kubona abakinnyi babiri kamba na roho Niyonzima Olivier Sef Rayon Sport mu biganiro nimero ya gatatu ndaza kwa Lorenzo umwanya ahoreyo ngo biri kuyigora bamwita Arishari Evazombwa Kirongozi kuki Rayon Sports iri gutinya ngiye kwabwira hano rero iri gutinyira hanyuma mpite mpa Lorenzo umwanya abahe wa mukinyi ushobora ahubwo kuza aho kugira ngo haze yana confirmye aho yego aho kugira ngo haze Kirongozi tujye kwabwira isasu rye kuza bawitonze aba rayo murahari ndashaka 2000 harabura ijana Lorenzo izi nkuru ntago tugiye kuzibikira ejo oh my god bakabuzura 2000 niba tuzura 2000 izi nkuru turazibona kandi ntabwo ari fantastic amatora ari kageza kuri 1,350 Lorenzo ndebere ni 1,900 ingahe n'abana 15 niyongera abantu 85 ni bakeye muze YouTube tubabwirize ukuri ngo rugokorogana koko nibaze imiroti dadushira ntarazivuga ntazibika tuzifite twenyine izi nkuru ni inkuru njyeniboneye njyenyine ndabizi ko tuzifite twenyine tukazikira kuwa gatandatu asigaye minota 3 irigane tusigaye minota 3 nyine nibuzure kuri Bazombwa rero ni iki cyabaye Kiyovu ngo Kirongozi iri kuvuga ngo muzane miliyoni 40 niba ari umuntu utekereza umuntu yitwa Kirongozi ni menshi nabo rero miliyoni 40 mid season hagati mu kwambere nabo rero yatanga kuko Kiyovu ngo iri kuvuga ngo twamuguze 27 tugomba natwe kumwungukamo umushaka na adereze miliyoni 40 ariko Kirongozi we aravuga ngo izo miliyoni 27 barabeshya muri Kiyovu ntabwo ayo mafaranga bayujuje ntabwo zageze abe Kirongozi we ngo aravuga ngo muzenye 40 nafatamo nka miliyoni 10 bibiri byose mugabisanzwe mureba ko mufashije ishime rwose ati nafatamo nka miliyoni 10 tukayiha 30 Kiyovu nayisohokamo bora avuga ati reyo mushake 40 tuyihereze miliyoni 30 Kiyovu noneho njyewe mfata 10
umukinyi nuko bari kubitekereza nifate 10 ubundi 33 ariko ngo amakuru yandishyorongi ngo bakaba barabonye uburyo apam asongwe yananiwe kwintroduza umukinyi ukomeye bakaba ati uyu muhungu umutse gutya ufite amaraso yo mu kongomani ari gukinira u Burundi kizombwa nta wamufata akamuha uruhande barafindaga afata urundi ngo bakagera na mboma aperikani nayo ngizashaka kumwataka ngo nshobora no kuza anarusha mboma ngo barashaka gukora icyo bita muri aperingo icyo bita in attaque tranchante ngo ni nk'ubugi bukebesha mu gihombi ngo ni inkota izagikebera mu kibero ihifuranye mu kirenge ngo ni epe Niyo yereje kuri Lorenzo ko kirongoza atari buboneke kandi dukeneye umuhinga muri Murera. Ninde mukimye giye gukina ku ruhande muri Leyo w'igitangaza bamaze no gutangira kugana. Nijoro masaha isa 9 nibwo nagiye kuri Instagram ndeba kuri Instagram ya Manu nkunda kumureba akunda gupostinga cyane yitwa Manu 10 mvuye kuri ariko bitari menyugo bitarimo inyajwi. Yego. Ya postinga ikintu cyambere. A postinga uwitwa Miss Cedric yambaye jezi ya Leyo. I'm sorry. Batangaza yo kumenyesha nakwenda bigenze I'm sorry, hari nk'isa 9 z'ijoro ntabwo nsenyirebeshwaho mbona apostings ngo navuga manu apostings mugenze wo murundi aravuga ngo aramutaginga kuri story ya Instagram aravuga ngo can't wait to see broski sinjuraza kubona twongeye guhura soon uburundi umwera bwandikaho n'udutima back to my real team reka dutumike tugaruke mu kanya mbabwira urya Miss Cedric ya confirmye uburyo bimeze nishime kubona celebrate mu kanya Lorenzo wavugaga ibya Miss Cedric bamwanditse sibyo mama yamwanditse agaragaza ko yishimiye kuzamwakira gukira mu kipe ya naga kumwandika nuko umwanonsa ko nakubwiye ngo yavuze ngo si umwanonsa Ami Cedric hari cyo we yatangaje ubwo nyuma yo kumwanonsa avuga ngo soon mu Burundi umwe yarampost nza fite vuba cyane na kubona kibona muri kipe yange no yanyaye manu akunda ryo cyane Ami Cedric nk'ikimenyetso cyuko ibintu avuze ari byo ari announcement iri real yanyayo Instagram ya Miss Cedric ira verify nze ni Amisi 28 iri ifite blue badge blue tick yahise akora repost ya ya story ya Manu akubita ipfunsi gutya mu hacenze ati broski ati kabisa ati see you soon nabandi bantu rero mu byukuri bagenda bari postinga iyi nkuru harimo bitangaza abakuru by'u Burundi urumva akicitwa umugenzi Actu 7 gitaza bakuru ki Burundi cya sport amakuru rero mu byukuri nuko ibi bintu ibiganiro byarangiye gato ariyo sport na Miss Cedric nta kipe yarafite ubu ngubu niyo makuru nta kipe yarafite eh aheruka gukina muri Saudi Arabia mu kicisho cyaka eh bo nta kipe afite donc rwose guhera no mu kwa munane nta kipe yarafite ngo witwa Ngabo Robin yari yatangiye gutegura video uburyo azaza gukora video yatangiye gukora uburyo arakora announcement uburyo arakora announcement atwika kumwe ya announce yagiye yanonsa ba Youssef bya bintu nyine bikomeye bya breaking news Sport ikunda nayo ikunda makuru ikunda kwitangariza ngo witwa Manu ngo arimo arebana na Robin ijisho ryatukuye ngaba yarakaye cyane gusuzanya n'icyo gikomeye cyane ngaba yarakaye kwago yishaka zikangabo Robin ntabwo watumye nanonse ko nagakure mu cyane ngaba yarakaye Manu guko rero ubwo Manu nge navuga ko nka 88 kwijana no mukinyi ariyo sport witwa Abisedri hanyuma mu gi Portugal turavuga ngo muito bom very good mu cy'Espanyol bavuga ngo muy bien mu ndanse nkoresha iminota 5 dusige n'utuntu twiburayi pc hanyuma abantu baribaza ngo Ami Cedric yageze muri Rayon Sport za 2016 yarahari Ami Cedric nyuma y'imyaka 7 avuye mu Rwanda haracyarimo agasukari
Cedric abantu bavuga ko ashaje muri ibeshya. Cedric aracyafite igihe cyo gukina. Cedric yaje mu Rwanda yarakinye Burundi igihe gito cyane yavuye niwe mukinye yavuye muri 4th division mu kiciro cya 4 ahita azamuka mu kiciro cya 1. Cedric ntabwo ari umuntu arakinye Burundi se zimwe reyira muzana aje 2012 ufata uyu munsi acemo imyaka 11 so ni imyaka 33 ku munyafrika ni myinshi n'ubusa nibyo babara baravuga ngo 33 n'ubusa niba Cedric yaraje hasi imyaka 11 akaza avuga ko afite 22 ubwo njye 11 ishize ni 33 baravuga ati nashaka berariye wibiri wenda arafite 24 afite 35 abakinyi benshi muri Afrika a 35 baba gishobora gukina none mu mupira w'inyarugenda rwose inyarugenda ni nuko mwatinyutse kuvuga ngo Etienne Luvumuzinga yarashaje babitinyutse gute ejo bundi agaruka mwarango yarashaje yakoze iki gafite imyaka myinshi gafite umubyibuho akoze iki arashaje muzayibaze sunrise Rufumba arashaje muzayibaze ikipe bitamukura Rufumba arashaje muzayibaze Mugesera Rufumba arashaje Umuntu yitwa Cedric Amisi karite za mbere afite zituma umukinnyi mwiza cyane twabonye abakinnyi mu Rwanda ariko ni gake ushobora kubona umubola kandi umuskola yeah. Icyo kintu gishyira mu Kinyarwanda Lorenzo umukinnyi ukina umupira ikindi kandi azi no gutsindira ikintu nkora mbabwira ko Mbaumana umuskola si umubola yego yeah, not a bowler Cedric yifitemo ibyo bintu byombi byagiye bimukukiramo azi gukina umupira kuwukina ku kirenge azi no gutsinda ibitego iyo tuvuze abobola tuvuze nka Kevin n'umubola ba Kevin yabakinyamucenga umukinnyi utiribura utanga pasi ukinisha abandi baruvumbu n'abobola bakwitonda bakwitonda le baka abobola you know umukinnyi umupira ukabona nyine arakontribuwa mu mikinire ya ekipe ukabona arakora kuri baro kenshi kandi akayitanga neza kandi agakwibuje ejo yateye igikumwe Kevin baramukunda cyane nuko najya muri detail nyinshi aba tugomba kuganyuza ariko muri buka ibintu by'ivideo by'ingenzi kujya hanze cyane ya ntago njya bivuga babonye Kevin baraga ese apa mu burwayi baturahagije yageze mu burwayi bita tubyaka ne byo mu biro byakukiye mu rugendo rumwe wajya ngo nigikire cyo cyingiga batemye baragenda batereka hari ikomereze Kevin kuri za video zagaragaza ko ruga cyane ko rwa bakoga cyane sister mu yugo rwose niho bayo ho niho bayo ibindi bintu ariko kuri oh my god aranyuzwe rwose hanyuma yeah Cedric mu byibuke ko atakinaga hano urukiciro cy'akabintu cy'u Saudi Arabia ni champion nziza yego Cedric ne no kujya ngombe ko ari umuntu urambisiye Lorenzo ngo ntabwo ari kubara Rayon Sports n'ikipe yo kuza gusaziramo mu kunyura amashaka ikipe y'Iburayi uvuga ngo izi kipe zo muri za Oman za champions za Oman abari amafaranga aravuga ngo za Qatar na za Qatar na za Libya buririya umwaje we aramubwira ngo muri reyo nta mafaranga ya hatari arimo ntayo nta nayo bazamuha ntayo babona Cedric ngo numukira ariko yego ngo nuwitwa Ndayishimiye wanise ntaragira kuri Revo mu mafaranga Cedric ngo yari arimo arashaka ubutaka mu Rwanda yakoka apartement ngo ashaka kugura ntabwo ari mwingura n'ikibanza ngo cya 20 kuri 30 Cedric yari arimo abamushakira amahektari arashaka kubaka nk'inzu nk'amapartement nk'umunani inzu munani ziri ku murongo tuzavuga ngo atuye mu midugudu yo kwa Cedric urabona nk'ibyo ngibyo real estate ashaka gushora mu bintu bijyanye n'ubwubatsi none umva ikiri kumuzana mu Rwanda urabona ati ndashaka kwinvestisa mu Rwanda nk'igihugu gifite security kandi amazu yaho iyo wubatse ahantu heza arahenda Cedric yazanye amafaranga menshi yakuye muri Saudi Arabia menshi cyane ku buryo Cedric abantu b'inshuti ze bari hafi ye bavuga ko niba mukinye umurundi w'umukire kurusha abandi ubundi ejo bundi aza nyange yaje hano mu Rwanda Yusuf Ndayishimiye nyange yaje mu Rwanda ajya mu kabyiniro kitwa people yararimo arababwira ati
Henny ubundi abakire ntago Henny sibuzita Henny eh arwa Henny ba na Ben na Ben ntayita Henny abaga Henny ahora avuga ati Amedi babaga Henny yarari maringingira abatipe bitwa bazokora yarari maringingira ababakare karebu no barufite amafaranga n'undi nkundo kuno baba umukiri umukira mu Burundi umutwaza ishakoshi irimo ibice n'undi mukiri ishakoshi ifitwe na karebu ibazantu karebu wacine abasoza Afrika amutwaza amafaranga ayaya noneho rero Cedric nawe nyange n'umutwaza ishakoshi nyange atwaye ishakoshi ya Cedric n'umukire ngo nyange naragira amafaranga ya Cedric amazi Cedric ntabwo aje muri leo gukorera amafaranga. Cedric ari kuvuga ati ngenje muri leo gushaka uburyo nkina mpite nongera muri ikipe ikomeye. N'umukire ku rwego rwo hejuru. Wibaza umuntu uje ufata umutipe w'ishutiye bisanzwe tu, w'ishuti bisanzwe bisanzwe. Akamubwira ngo twigire Dubai muri vacances. Akamutembereza mu bwato agakodesha icyumba cya hoteli. Aka nawe agafatike donc ibyumba bibiri yarangiza kandi umugati ati niba wumva ushaka kugira no, muri business no class uhura umubiri urebe uko ubigenza hano bari abakobwa baje abanyafurika urebe uko ubigenza ngenda kumenya Cedric n'umukire umukire wagezeyo ku rwego rwo hejuru ku buryo ajya agira ibihe by'amavakansi akijyanira nk'umujama we ngo bigire Dubai tu ngo tumare icyumwe ngo numva narambiwe kuba ndi Burundi agahita mukatishiza bakigira Burundi so ikintu gihari Cedric muri Murera ni nkuru iri ku kigero cya 99 yego icyayigarura byarangiye ni akantu gato ntazi uko kameze ariko Cedric muri Murera ni ugomba gukina mu mwanya wagomba gukinwamo na kirongozi ngaho rero tuyipange mwizamu Tamale Simon Tamale kabiri kuri wavu zeze ayayaya n'umuntu mu Rwanda usigaranye wevu zewe cyane abandi bazicitse abantu bose bavuye kuri wevu abandi bose bagiye kuri dreadlocks igumira kuri wevu bakiroso Serumogo ari Omar gatatu Bugingo Hakim umutima wa defense Gwatubyaye Abdul agomba kuba ahagaze aho ngaho ari kumwe na mitima Isaac imbere nimero gatandatu ari muzima Majariwa yabatari muzima hari safe ugomba kuba hakase kamba na roho yanitangaje yavuze yanitangaje aganira mugenzi wacu kigeni safe yavuze ngo rero ni kipe nkurira mu tsishaka nayijyamo bishoboka yego kandi ramushaka safe ko ni kipe z'abafana cyane umunani ni wamwirekeve izo ntama kazi hari numwanya we byaranzwe ku rwego yarawanditse yarawandikishije Muratagira umuntu nyegera kwana Rwanda hano hagize umuntu uvuga numero 10 hagize umuntu baramwanditse ninde numero 10 mu Rwanda rwe FIFA champion nzinga Luvumbere bamwita Boyka machine uruhande rumwe yitwa Joachim Ojera urundi ruhande bamwita Hamis Cedric imbere agomba kuba hari umunya Nigeria yitwa Peter Agrevol ubwo kuri benji kuri benjari arsani hari aba basore twa barse hari ba kamara hari ba bare hari ba esenu hari ba rashid karisa hari ba ngenda imana erike hari ba manu ba ngenda imana ifite kipe zikome irahitwa nka man city ibanzamo ni simbura ya sen dupange ya kabi dupange abasimburu yo mireke twa muvuze ari arimo dupange abasimburu niza mana madorf niza madorf ngo musimburu niza defense mabre Emabre na njenda hima. Kabiri hari uno musore wa Nyagatare Didi. Gatatu hari Ganijuru Eri. Gatandatu ubwo Sefu yabari benshi mugiye Manu yabanje. Sefu kuri gatandatu. Ku munani haba hari Manu na Rashidi ku icumi we. Uruhande rumwe ruriho Bare. Rwaba ruriho Bare. Urundi rwaba ruriho Arsene. Rutayizamu yabari Arsene kuri point. Sinavuze arasore bitwa iraguha umunyaga ntagarumunyaga dukosore ubwo ntabwo navuze ba iraguha haje abo ntabwo niriwe mbavuga ntabwo barimo ngaho mutware igikombe muzaze mu gitware iyo ni Murera hari na tandatu iyo ni Murera mwibuke ko perezida wari yasigaje igihe gitoya manda y'igasozwa aravuga ngo ndahaye ba shampiyona nabaye cy'amahoro nasibukirwa kuki hanyuma ku mutoza turi hafi gusoza ku mutoza icyo nabajije hamaze gutora abantu 1,100 60% baravuga ko umutoza akwiye kugumana ikipe uwo bita Mohamed Wade 60% batoye ko agumana ikipe 39% ngo 40 hafi 40 batuye kwagenda abariyo benshi barifuza ko
Wade ahaguma. Ariko ushaka gusanga benshi wenda ari n'abaperi bifuza ko wenda haguma. Wenda ko wenda njye nyamubonyemo. Ariko bo abenshi barifuza ko ahaguma. Aguma ikipe. Mohamed Wade. Aya muhajiri nta uri muhara bari kuvuga ngo muhajiri muhajiri nta uri. Muhajiri nta uri. Ya muhajiri amukora muri police n'amafaranga. Uyu munsi ni kuwa gatano.